yawo ikina shampiyona idashobora kugurisha kubera ibihano bya FIFA. Habayeho umwanya mwiza rero kugira ngo abantu bicare babiganireho, twahuruje isi, twahuruje abakunzi ba Kiyovu Sport ahantu hatandukanye, ariko ubu none ahangaha twababwira yuko dufite abakinnyi baduha icyizere, dufite uyu munsi abafana navuga ngo batari bo bagira icyizere kubera yuko nyuma yo kumara umwaka tutagura, nyuma yo kumara umwaka ikipe iharanira kutamanuka, navuga yuko rero umukino dukinye n'ikipe ya Police, ikipe umuntu yavuga ko ihabwa amahirwe kuba yatwara igikombe. Turatsinzwe igitego kimwe, buri match yose irababaza, ariko turatanga icyizere yuko uyu mwaka Kiyovu Sport izatanga akazi muri shampiyona y'umupira w'amaguru mu Rwanda. Izatanga akazi muri shampiyona y'icyiciro cya mbere y'umupira w'amaguru hano mu Rwanda. Ekipe ya Kiyovu Sport yatangirira kuri Rayon Sport. Urabona muzarusyaho Rayon Sport yari yubatse imeze neza cyane. Kwiyubaka kwa Rayon Sport ubundi biha amahirwe shampiyona y'umupira w'amaguru mu Rwanda. Kwiyubaka kwayo biha amahirwe amakipe yose. Ni ikipe imwe yagaragaje ko ifite abakunzi b'umupira w'amaguru mu Rwanda benshi. Iyo rero navuga ngo imeze neza, bizamura ireme rya shampiyona yo mu Rwanda, birumvikana kuyitsinda bikaryoha kurusha gutwara igikombe. Hari igikombe gitwara bazamuye ibiciro kikarebwa n'abakeya, ariko gutsinda Rayon Sport kuri Kiyovu Sport navuga ko biryoha kurusha gutwara igikombe. Uremeza ko muzayitsinda? Ntago nakubwira ngo ndemeza ko tuzayitsinda, ahubwo mfite impungenge n'imbizaza kubera yuko abarebye Kiyovu Sport uyu munsi dukinnye na Police pre-season yagerageje ibintu byose, ubanza na baba docteurs b'abanyarwanda babakoresheje nabo babagerageje. Icyo twababwira cyo rero nuko twebwe turakoresha ibishoboka byose kugira ngo tugaragarize abantu ko ari twe tuzi uburyohe bwo kuba wabashije gukina shampiyona, wemereye kugura, wemereye gukinisha abakinnyi bose ufite. Icyo umuntu atahisha abakunzi b'ikipe ya Kiyovu Sport nuko amafaranga yose Kiyovu Sport yabonye wongeraho n'amadeni yariye batari babwirwa, Kiyovu Sport iracyari mu kibazo cya mikoro, ntabwo ari ibanga. Ariko amahirwe dufite gukina umukino wa mbere tuzakina na Rayon Sport, ntabwo ndi buvuge ngo nibo bari budukuraho turi. Navuga yuko uyu mukino tuzazamura ibiciro kugira ngo urebwe n'amakipe yishoboye. Nitubumva rero twavuze ngo hasigaye hose ni bitanu, ntabwo ari gukumira abareyo, ahubwo tuzaba turimo turabaza ngo APR nyuma y'amafaranga muvuga mwabuze hasigaye nimwaduhaho, nicyo tuzaba turimo tuvuga. Ariko ndagira ngo mbabwize ukuri yuko tugiye gushaka amafaranga mu nzira zose. Indi nkuru nziza nababwira nubwo bitari byaba official, uyu mwaka ndabizeza ko ikipe ya Kiyovu Sport Azam izagaruka, igarukanye gukorana na Kiyovu Sport. Izagaruka. Azam igomba kugaruka, imyenda ya Kiyovu Sport mukabona aho rogo ya Azam, ntabwo ari ibanga kubera ko aho ibiganiro bigeze umuntu yavuga ko nka 75% bigeze ahantu heza. Heme dukurikije abakinnyi waguza, benshi bagushinja ko waguza abakinnyi b'abasaza, biyongera kuba wari usanganye barimo ba Makenzi, ndavuga ba Cedric, nawe niko ubibona? Ngira ngo kugira ngo uvuge ko umuntu ashaje biterwa n'ibikorwa byakora ukabona bishaje. Umuntu ashobora gusaza atarageza imyaka yo gufatira ngamuntu, ibikorwa bye bigaragaza yuko nyine kuba ariho no kuba atariho nta kintu bimaze. Ariko ndagira ngo umenyeshe ko umwe mu bakinnyi bakinnye hano mu Rwanda akagaragaza ko azi umupira kurusha abandi ni Hamisi Cedric. Umwe mu bakinnyi none ahangaha mu bo twaguze umwaka washize ntadukinire, uyu mwaka akabagarutse mu baduteje ibibazo. Hamisi Cedric nigeze aza kuri biro ya Kiyovu, nta muyobozi wa Kiyovu yigeze ahamagara musaba amafaranga 1000. Turi gukinisha abakinnyi rero umuntu yavuga yuko ubwabyo bishoboye. Aho gukinisha umukinnyi w'umwana ugisabiriza inkweto, wakinisha Hamisi Cedric ushobora gutanga inkweto ku batazifite. Ntabwo rero twakinisha abakinnyi bakuze gusa kugira ngo baze gukina, ahubwo twabanje kureba batatwongerera ibibazo nyuma y'ibyo twebwe tuzi dufite tugihanganye nabyo kugira ngo tubisohokemo. Ndagira ngo rero mbwira abantu yuko abakinnyi bacu bari muri condition nziza. Abo twakinishije umwaka washize batabonye imishahara yabo y'amezi 3 nayo tubivuge. Turimo turashaka uburyo mbere yuko dutangira iyi shampiyona journée ya mbere ku tariki 13 z'ukwa 9 nibura nabo bazaza hari icyo babonye. Wibaze rero umukino mwabonye abantu tutabigira ibanga bari mu bukene. Ni nayo mpamvu twahamagaye inama ejo izahuza abafana. Ibyo babonye ngira ngo nta magambo mwigeze mwumva bavuga ko twabahaye umwanya nk'ikipe y'abafana ejo kuzaza, tuzabahuza na staff technique, tuzabahuza n'ubuyobozi kugira ngo ibyo babonye bashima babivuge, ibyo babonye badashima nabyo babivuge, hanyuma ubuyobozi nabwo bubwira abafana icyo bubategerejeho kugeza dutangiye shampiyona ku mukino wa Rayon Sport. Nta kosa twemereye gukora kuri uwo munsi. Ibyo uvuze mu kanya kubijyanye na ba Cedric bivuze ko 11 ba Kiyovu Sport ari abakire. Ntabwo navuga ngo 11 ba Kiyovu Sport ntabwo ari abakire, twebwe 11 ba Kiyovu Sport n'abakoresha kurusha kuba ari abakozi. Uvuga ngo kwinjira mushobora guca bitanu, ukaba bisa
usa nk'uca amarenga ko mwamaze kubyemeza ku itike ya make kuri Rayon zaba ari 5 nibyo njyewe ndimo ndabibwira abantu kugira ngo bitegure hakiri kare kuko mu mupira w'amaguru ntekereza yuko twabonye ubuyobozi bushya bufite byinshi buje guhindura ni nabyiza ibyo abantu batekereza kujya duteguza abantu hakiri kare kurusha kubagushaho ibyo batari biteze ngira ngo urabizi ko kugira ngo umuntu agure mitiweli leta imuteguza mbere y'amezi 3 twe tubateguje mbere y'icyumweru n'iminsi irenga nibumva Kiyovu yaciye 5 hasigaye ntibizafatwe ngo batwifujeho ngo cyangwa ubukene bwabo baragira ngo tuburangize umupira tuwuzamurira agaciro ibyo bizatuma izo ruswa tuvuga n'ibindi bijyanye n'uwo mwanda bivaho umutoza ahembwe menshi abakinnyi bahembwe menshi ariko nuje kureba atange menshi kugira ngo yumve uburemere bw'icyo yaje kureba ntekereza ko ari bimwe mu bizagabanya amagambo hanyuma Hemed gira n'ikintu abantu bwira kukigeranye na kesi ya Sugira Ernest bimeze bite mwaratandukanye ko mu minsi yashize numvaga harimo ibibazo ndagira ngo mbanze nshimire Sugira Ernest nigiye wabaye intumwa ye muri komite hari tumaze kubona ko hari abakinnyi twasinyishije kandi tutazabakoresha bamwe muri bo twagiye dutandukana nabo ku neza tunashimira abagiye muri bo rero Sugira arimo amafaranga yadusabye ntago twayabonye ariko yo twamubwiye dufite yarayafashe dutandukana nawe mu mahoro kugeza none nanga nta kibazo Sugira afitanye na Kiyovu nta kibazo na Kiyovu ifitanye na Sugira murakoze murakoze namwe